Umunsi wa 17. Aha ni mu bacu. Muri abo mu muryango w'Imana, abaturage bo mu gihugu cy'Imana, kandi muri abo mu nzu y'Imana hamwe n'abandi Bakristo. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 19. Umuryango w'Imana ni itorero ry'Imana ihoraho, niryo nkingi n'urufatiro rw'ukuri. Timoteyo wa mbere igice cya 3 umurongo wa 15 b. Imana yaguhamagariye kwinjira mu muryango, ntiyaguhamagariye kuyizera gusa. Igihe umuntu yari agituye mu murima wa Edeni, ari mu isi itunganye itarimo icyaha, nibwo Imana yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Twaremewe kubana n'abandi mu buryo budushoboza gusabana, kandi turemye ku buryo dukenera umuryango, ku buryo nta n'umwe muri twe ushobora gusohoza imigambi y'Imana ari nyamwigendaho. Bibiliya ntaho itwereka abatagatifu bibera mu bwigunge cyangwa abanyamasengesho bibera mu bwihisho aho badahura n'abandi ngo bagirane ubusabane. Ahubwo henshi Bibiliya ivuga ko twashyizwe hamwe, duteranijwe hamwe, twubakanwa hamwe, ingingo z'umubiri umwe, tuzaraganwa hamwe, duteranywa hamwe, dufatanijwe hamwe, kandi tuzajyananwa hamwe. Hehe no kuba wenyine. Nubwo imibanire yawe na Kristo ari umwihariko wawe, ntabwo Imana yigeze ishaka ko iba ibanga. Mu muryango w'Imana uri mu runana n'abandi bizera, kandi tuzaba umuryango kugeza ibihe bidashira. Bibiliya iravuga ngo nubwo turi benshi, turi umubiri umwe, umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we. Gukurikira Kristo bivuga kwinjira mu muryango, ntibigarukira ku kumwizera gusa. Turi ingingo z'umubiri we, ari ryo torero. Lewis yanditse ko kuba umunyamuryango ubundi ari ijambo ry'Abakristo, ariko kubera ko abantu bose barikoresha, byatumye ritakaza agaciro karyo ka mbere. Amaduka atanga ubwasisi ku banyamuryango bayo, n'abamamaza bakoresha amazina y'abantu bagashaka abanyamuryango. Kenshi mu matorero usanga kwitwa umunyetorero byarahindutse ku kwandikwa mu gitabo gusa, ariko nta kindi bagusabye, nta n'icyo bakubwiye bagutegerejeho. Kuri Pawulo, kuba urugingo rw'itorero byavugaga kuba igice cy'umubiri muzima, gifite umumaro kandi gifatanye n'izindi ngingo z'umubiri wa Kristo. Dukeneye kongera gutahura kandi tugashyira mu bikorwa inyigisho ya Bibiliya ku kuba umunyetorero. Itorero ni umubiri, ntabwo ari amazu. Ni umubiri ufite ubuzima, ntabwo ari urutonde rw'amategeko n'imiyoborere. Kugira ngo ingingo z'umubiri wawe zisohoze imirimo yazo, zigomba kuba zifashe ku mubiri wawe. Ni nako bimeze kuri wowe nk'urugingo rw'umubiri wa Kristo. Hari umurimo wihariye waremewe, ariko ntabwo uzashobora gusohoza iyo ntego ya kabiri y'ubuzima bwawe nuba utari urugingo rw'itorero rizima aho utuye. Uzamenya umurimo wawe mu buzima ari uko ufatanya n'abandi. Bibiliya iravuga ngo buri gice kigira akamaro kigakuye ku mubiri wose, si umubiri uhabwa umumaro n'ingingo. Umubiri tuvuga hano ni umubiri wa Kristo ugizwe n'abantu batoranijwe. Buri umwe muri twe agira agaciro n'umurimo nk'urugingo rw'uwo mubiri. Ariko tubaye nk'urutoki cyangwa ino ryacitse ku mubiri, nta mumaro munini twaba tugifite, siko biri? Urugingo iyo rutemwe ku mubiri ruruma rukabora. Ntirushobora kubaho ku bwarwo, kandi nawe ntiwabishobora. Iyo utandukanijwe kandi ukaba kure y'imiyoboro igaburira umubiri w'aho uri, ubuzima bwawe bwo mu mwuka buzagwingira amaherezo bupfe. Nicyo gituma ikimenyetso cya mbere cyo gusubira inyuma mu bugingo ari ukutaboneka kenshi mu materaniro yo kuramya Imana n'andi materaniro y'abizera. Igihe cyose dutangiye kudohoka ku guterana n'abandi, n'ibindi byose birahirima bikajya hasi. Kuba urugingo rw'umuryango w'Imana ntabwo ari ibintu byo gukorwa ujenjetse, cyangwa ngo ubikore ari uko ufite umwanya uko wiboneye. Itorero ni ryo Imana yabikije gahunda yayo ku isi. Yesu yaravuze ngo nzubaka itorero ryanjye, kandi ubutware bw'ikuzimu bwose ntibuzarishobora. Itorero ntirishobora gusenyuka kandi rizahoraho iteka ryose. Rizabaho n'igihe isi izaba itakiriho, n'umurimo wawe muri ryo uzahoraho. Umuntu uvuga ngo sinkeneye itorero aba ari umwirasi cyangwa atazi ibyo avuga. Itorero rifite agaciro kanini cyane ku buryo na Yesu yemeye kuripfira ku musaraba. Kristo yakunze itorero araryitangira. Bibiliya ivuga ko itorero ari umugeni wa Kristo, ahandi ikaryita umubiri wa Kristo. Sinshobora kwiyumvisha umuntu wabwira Yesu ngo ndagukunda ariko ntabwo nkunda umugore wawe, cyangwa ngo ndakwemeye ariko sinemeye umubiri wawe. Ariko ibyo nibyo tuba dukora iyo twanze itorero cyangwa tukaripfobya cyangwa tukaryinubira. Ahubwo Imana idutegeka gukunda itorero nk'uko Yesu arikunda. Bibiliya iravuga ngo mukunde umuryango wanyu wo mu mwuka. Agahinda ni uko Abakristo benshi bifuza kugirirwa umumaro n'itorero ariko ntibarikunde. Itorero ry'aho utuye. Ijambo itorero rikoreshwa muri Bibiliya bashaka kuvuga itorero rizwi ry'ahantu runaka. Uretse ingero zimwe na zimwe aho bakoresha iryo jambo bashaka kuvuga abizeye bose b'ibihe byose. Isezerano rishya risa naho rifata ko buri mukristo aba afite itorero rizwi abarizwamo. Abakristo batabarwaga nk'ingingo z'itorero ni ababaga bahagaritswe n'itorero, bagakurwa mu busabane bw'abandi kubera ibyaha bikabije babaga bakoze. Bibiliya iravuga ngo umukristo utagira itorero abarizwamo ni nk'urugingo rutagira umubiri, ni nk'intama itagira umukumbi ibarizwamo cyangwa umwana utagira umuryango. Iyo ni imibereho ihabanye n'iyateganijwe n'Imana. Bibiliya iravuga ngo muri abo mu nzu y'Imana, ubwoko bumwe n'abandi bakristo. Umuco w'iki gihe turimo wo kwigenga no kwirebaho wabyaye imfubyi nyinshi mu buryo bw'umwuka. Abakristo bagurukira hejuru bahora bava mu itorero rimwe bajya mu rindi, ntibagire aho babarizwa, ntibagire ubagenzura cyangwa umurimo bitangira. Hari benshi bavuga ko umuntu ashobora kuba umukristo mwiza atagombye kubarirwa cyangwa no kujya mu itorero, ariko siko Imana yo ibibona. Bibiliya itanga impamvu nyinshi umuntu agomba kugira itorero abarizwamo kandi akoramo imirimo. Kuki ukeneye itorero nk'umuryango? Kuba urugingo rw'itorero byerekana ko wizeye by'ukuri. Sinshobora kuvuga ko nkurikira Kristo niba nta tsinda ry'abandi bigishwa dufatanije. Yesu yaravuze ngo nimukundana nibwo abantu bazamenya ko muri abigishwa banjye. Iyo duteraniye hamwe mu itorero dukundanye nk'umuryango kandi tuva ahantu hatandukanye mu mico, mu bwoko, mu mibereho, bihinduka ubuhamya bukomeye ku bari hanze. Ntushobora kuba umubiri wa Kristo uri wenyine. Ukenera abandi kugira ngo ubigaragaze. Iyo turi hamwe nibwo tuba umubiri we, ntibishoboka iyo dutatanye. Kuba mu muryango w'itorero bigukura mu bwigunge no kwirebaho. Itorero ryawe niryo shuri wigiramo kubana n'abandi bo mu muryango w'Imana. Ni ikibuga twitorezamo urukundo rutikanyiza, urukundo rwuzuye impuhwe. Iyo uri umwe mu bagize umuryango, wiga kwita ku bandi no gufatanya nabo ibyo bahura nabyo mu buzima. Urugingo rumwe iyo rubabaye, ingingo zose zibabarana narwo. Iyo urugingo rumwe ruhawe icyubahiro, ingingo zose zishimana narwo. Guhura kenshi n'abandi bakristo basanzwe bafite inenge nibyo gusa bishobora kutwigisha kugirana ubusabane nyakuri kandi bikatwereka ukuri kwigishwa mu isezerano rishya ku byo gufatanywa hamwe no gushyigikirana nk'ingingo z'umubiri umwe. Ubusabane Bibiliya itwigisha ni ukumva muri bamwe hagati yanyu nk'uko muri umwe na Kristo. Imana idutegerejeho kwitangira abandi. Hari abakristo benshi bazi umurongo wa Yohana 3:16, ariko batazi uwa Yohana wa mbere 3:16 uvuga ngo Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye ni uko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data. Urwo ni rwo rukundo rw'ubwitange Imana yifuza kugaragariza abandi bizera, kwemera kubakunda nk'uko Yesu agukunda. Kuba mu muryango w'itorero bigufasha kongera imbaraga mu mwuka. Ntabwo uzigera ukura ngo ugere ku kigero cyiza mu mwuka kubwo kujya mu materaniro yo gusenga, ariko ukaba indorerezi gusa. Kugira uruhare mu buzima bw'itorero ryawe nibyo bizaguha imbaraga mu bugingo. Bibiliya iravuga ngo uko igice cyose gikora umurimo wacyo cyagenewe, gifasha ibindi bice gukura, umubiri wose ukamera neza, ugakura kandi ukagira urukundo. Inshuro zirenga 50 mu isezerano rishya bakoresha amagambo agaragaza ibyo tugomba gukorerana. Badutegeka gukundana, gusengerana, guterana umwete, guhugurana, kwihanangirizanya, gusuhuzanya, gukorerana, kwigishanya, kwemerana, kubabarana, kubahana, kwikorerana imitwaro, kubabarirana, kugandukirana, kwitanga ku bw'abandi n'andi magambo nk'ayo avuga ibyo tugomba kugirirana. Uko niko kuba ingingo z'umuryango nk'uko Bibiliya ibivuga. Izo ni inshingano zawe ugomba gusohoza mu muryango kandi Imana itegereje ko uzisohoza mu itorero ubarizwamo. Ubu se ibyo urabikorana na bande? Biroroshye cyane kuba intungane iyo uri wenyine, nta wundi ukuri hafi ngo akubangamire mu byo ukunda. Ariko bene ubwo butungane ni ikinyoma kuko ntabwo buba bwarageragejwe. Kuba nyamwigendaho bibyara kwishuka. Biroroshye cyane kwibeshya ko dukuze iyo nta wundi uri hafi yacu ngo atunyomoze. Gukura nyakuri bigaragarira mu buryo tubana n'abandi. Dukeneye ibirenze gusoma Bibiliya ngo dushobore gukura. Dukenera abandi bizera. Dukura vuba kandi tukunguka imbaraga kurutaho iyo twigira ku bandi kandi tukaba abarinzi ba bagenzi bacu. Iyo abandi bavuga ibyo Imana irimo kubigisha, nanjye mbigiraho bikamfasha gukura. Umubiri wa Kristo uragukeneye. Imana ufite umurimo wihariye yakugeneye gukora mu muryango wayo. Icyo nicyo cyitwa umuhamagaro wawe. Kandi Imana yagushyizemo impano zigushoboza gusohoza uwo murimo. Umuntu wese yahawe impano y'umwuka kugira ngo itorero ryose rifashwe. Itorero ubarizwamo niho Imana yagenye ngo uhahishurirwe impano yawe, ihakurire kandi uyihakoreshereze. Ushobora kuba ufite n'umurimo ukora urenze uwo, ariko uba ari inyongera ku muhamagaro wawe mu itorero uteraniramo. Ntabwo Yesu yigeze asezeranya ko azubaka umurimo wawe, yasezeranyije ko azubaka itorero rye. Uzafasha gusohoza umurimo wa Kristo mu isi. Ubwo Yesu yari mu isi, Imana yakoreraga mu mubiri we, uyu munsi iracyakorera mu mubiri we wo mu mwuka. Itorero ni igikoresho cy'Imana hano ku isi. Ntitugomba kwerekana urukundo rw'Imana dukundana hagati yacu gusa, tugomba no gufatanya tukarugeza ku bari mu isi bose. Uwo ni umugisha utangaje twabikijwe. Nk'ingingo z'umubiri wa Kristo, nitwe biganza bye, nitwe maguru ye, nitwe maso ye n'umutima. Akorera muri twe hano ku isi. Twese dufite uruhare tugomba gusohoza. Pawulo aravuga ngo irema buri umwe muri twe muri Kristo Yesu kugira ngo twifatanye nawe mu murimo akora, umurimo yateguye kera ngo tuzawusohoze, Umurimo twagombye kwitangira ngo tuwusohoze. Kuba mu muryango w'itorero bizakurinda gusubira inyuma. Nta n'umwe muri twe udashukwa. Satani aduciye urwaho akabona uburyo bwiza, twese dushobora kugwa mu cyaha icyo ari cyo cyose. Imana ibyo irabizi, kandi niyo mpamvu yaduhaye umurimo wo kuba abarinzi ba bene data dukosorana. Bibiliya iravuga ngo muhugurane iminsi yose bikitwa uyu munsi, hatagira uwo muri mwe unangirwa umutima n'ibihendo by'ibyaha. Wite ku byawe, ibyanjye ntibikureba. Ni imvugo itagombye kumvikana mu bakristo. Twahamagariwe kandi dutegekwa kwivanga mu buzima bwa bene data. Niba hari umuntu uzi urimo guhuzagurika mu by'umwuka, ubu wumva ibi, ni umurimo wawe kugenda ukamwegera, ukamugarura mu nzira. Yakobo aratubwira ngo niba hari abantu muzi bayobye bakava mu kuri kw'Imana, ntimubihorere, mubashake, mubagarure mu nzira. Indi nyungu yo kugira itorero ubarizwamo ni uko biguha kurindwa kubwo kugira abashumba bubaha Imana. Imana yahaye abayobozi b'umukumbi wayo inshingano yo kurinda, kurengera, kurwanirira no kwita ku mibereho myiza yo mu mwuka y'umukumbi bashinzwe. Bibiliya itubwira ko umurimo wabo ari ukurinda imitima yanyu nk'abazayibazwa n'Imana. Satani akunda abizera bagenda bonyine, batagishamitse ku buzima bw'umubiri wose, batakiri mu muryango w'Imana, batagira abayobozi babareberera, kuko azi neza ko bene abo baba badafite gitabara kandi badashobora guhangana n'uburiganya bwe. Byose bibonerwa mu itorero. Mu kindi gitabo nanditse cyitwa The Purpose Driven Church, itorero rifite intego, nsobanura neza uburyo kuba mu itorero rizima bituma nawe ugira ubugingo bwiza. Ndizera ko uzashobora gusoma icyo gitabo kuko bizagufasha gusobanukirwa neza uburyo Imana yashyizeho itorero mu buryo bwihariye ngo igufashe gusohoza inshingano eshanu yakuremeye. Yashyizeho itorero ngo ribe igisubizo cy'ibintu bitanu by'ifatizo ukenera: kuguha intego y'ubuzima, kuguha abantu bo kubana nabo, kuguha amahame yo kugenderaho, umurimo wo gukora n'imbaraga zo kwishingikirizaho. Nta handi hantu mu isi ushobora kubona ibyo bisubizo bitanu icyarimwe. Intego eshanu z'Imana ku itorero ryayo zihura neza n'intego eshanu ifite ku buzima bwawe. Kuramya bigufasha gutumbira Imana. Kuba mu itorero bigufasha guhangana n'ibibazo by'ubuzima. Kwigishwa bigufasha gukomera mu kwizera. Gukora imirimo bigufasha kumenya impano zawe. Kuvuga ubutumwa bikagufasha gusohoza umuhamagaro wawe. Nta kindi wabona ku isi wagereranya n'itorero. Hitamo. Iyo umwana avutse, ahinduka umwe mu bagize umuryango w'abantu. Ariko uwo mwana akenera no kuvuka mu muryango muto uzwi, akaba ariho arererwa, akitabwaho kugira ngo ashobore gukura neza kandi agire imbaraga. No mu mwuka ni uko bimera. Ubwo wavukaga wahise uba umwe mu bagize umuryango mugari w'Imana, ariko ukeneye no kuba umwe mu bagize umuryango w'Imana aho uri. Igitandukanya umushyitsi wihitira mu rusengero n'umunyetorero nyakuri ni ubwitange bwabo. Abashyitsi ni nk'indorerezi ziba ziyicariye iruhande rw'ikibuga zireba umukino, naho abanyetorero bo bagira uruhare mu mirimo. Abashyitsi bakira ibyo bahabwa, abanyetorero batanga umusanzu. Abashyitsi bashaka kubona ibyiza itorero ryabaha ariko ntibifuze kugiramo uruhare. Basa n'umugabo n'umugore bashaka kubana ariko batifuza gusezerana. Kuki rero ari ngombwa kugira itorero ubarizwamo? Kuko byerekana ko ufitanye amasezerano na bene so na bashiki bawe bo mu mwuka by'ukuri, atari mu magambo gusa. Imana ishaka ko ukunda abantu uko bari, ntigusaba kubakunda ari uko babaye intungane. Ushobora kumara ubuzima bwawe ushakisha itorero ritagira inenge, ariko ntaryo uzigera ubona. Wahamagariwe gukunda abanyabyaha bagifite inenge nk'uko Imana nayo ibakunda. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, Abakristo bari i Yerusalemu bitaga cyane ku mibanire hagati yabo. Bitangiraga ubusabane bwabo. Bibiliya iravuga ngo bashishikariraga ibyo intumwa zigishaga, bagasangira ibyabo, bakamanyagura umutsima kandi bagasenga. Ibyo ni byo Imana igusaba kwitangira n'uno munsi. Ubuzima bwa Gikristo burenze kwiyegurira Kristo, bisaba no kugirana ubumwe n'abandi Bakristo. Abakristo b'i Makedoniya ibyo bari barabisobanukiwe. Pawulo abavugaho neza ati: babanje kwitanga ubwabo biha Umwami wacu, kandi barangije natwe baratwiha nk'uko Imana yabishatse. Kwinjira mu itorero rikwegereye niyo ntambwe yagombye gukurikiraho iyo umaze kwemera kuba umwana w'Imana. Uhinduka umukristo kubwo kwiyegurira Kristo, ariko uhinduka umunyetorero iyo wemeye kuba umwe mu bizera bagize itorero runaka. Icyemezo cya mbere kiguhesha agakiza, icya kabiri kigushyira mu busabane n'abandi. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Nahamagariwe kugira aho mbarizwa si ukwizera gusa. Umurongo wo gufata mu mutwe. Natwe niko turi kuko turi benshi, nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we. Abaroma igice cya 10 umurongo wa 25. Ikibazo cyo gutekerezaho. Ese ikigero cyanjye cyo kwitanga mu itorero mbarizwamo cyerekana ko nkunda kandi nitangira umuryango w'Imana? Thank you.